Ndagusuhuje kandi nongeye kuguha ikaze ku IBENDERA TV. Nitwa Murumuna Noel. Umugeni yapfuye arimo gusezerana, maze umusore ahita asezerana na murumuna we. Ndavuga murumuna wa nyakwigendera. Ikaze mu nkuru ku buryo burambuye. Mu Buhinde, umugeni yapfiriye kuri Alitari mu gihe yari arimo asezerana n'umukunzi we. Nyuma ubukwe ntibwahagarara, ahubwo umusore yahise asezerana na murumuna w'uwo mugeni wari umaze kwitaba Imana nk'uko byatangajwe n'ababibonye. Bivuga ko rero mbere yo kuza gusezerana aba bombi nta kibazo bari bafite cy'ubuzima, yaba umuhungu cyangwa umukobwa. Abantu bakaba rero baratunguwe n'urupfu rwakubise uyu mukobwa amarabira, aho byaje kumenyekana nyuma ko yafashwe n'indwara itunguranye y'umutima, hakaba ari nayo yahise imuhitana. Nubwo abantu batunguwe, ariko si ugutungurwa n'urupfu gusa, kuko banatunguwe n'uburyo uyu musore yahise yishakira igisubizo byoroshye bya vuba, hafi aho agahita yishumbusha murumuna wa nyakwigendera mu rwego rwo kudasubika ubukwe no kwihoza amarira kandi byihuse. Bivuze ngo ubukwe ntabwo bwahagaze, ahubwo bwahise bukomeza umugeni yahindutse, kuko umwe yari yamaze kwitaba Imana. Uyu nyakwigendera yitwa Surabi, akaba yari umuhindekazi, aho umurambo we nyuma yo gupfira kuri Alitari ngo wahise ujyanwa mu cyumba kimwe, mu gihe ubukwe bwari bukomeje mu kindi cyumba. Ibyo ngo byabereye ahitwa Uttar Pradesh, ni mu gace gaherereye mu majyaruguru y'igihugu cy'Ubuhinde muri Aziya, aho iki gihugu kigabanira n'igihugu cya Nepal. Ayo masezerano rero hagati y'umusore na murumuna w'umugeni yaje nyuma y'uko Surabi yafashwe n'indwara y'umutima bitunguranye agahita yitaba Imana. Yabanje gutakaza ubwenge hari iruhande rw'umukunzi we Manjesh Kumar, barimo basezerana bijyanye n'umuco wabo gakondo, dore ko igihugu cy'Ubuhinde ari igihugu gikomeye ku mahame y'umuco wabo. Nyirarume wa Surabi witwa Ajab Singh yabwiye ikinyamakuru Yans News Agency ko gushyingira uwo mukobwa mu gihe undi yari amaze gupfira kuri Alitari asezerana ari ikintu cyari kigoye cyane kandi gikomeye ku muryango wabo, ariko bafashe umwanzuro wo kwemera kugikora kuko babonaga nta yandi mahitamo, cyane ko n'uwo murumuna wa nyakwigendera yumvaga ntacyo bimutwaye gushakana n'uwo musore. Ajab Singh, nyirarume nyine wa Surabi, yagize ati: umukobwa wacu umwe yari aryamye mu cyumba kimwe yapfuye, mu gihe ibirori byo gusezeranya undi nyine umukobwa wacu nawe byari bikomeje mu kindi cyumba. Ni uruhurirane nyine rw'amarangamutima tutigeze tubona kuva twabaho. Urumva nyine kuba ufite akabaro ko kumwe yapfuye kandi agapfa mu gihe gikomeye cy'ubukwe, mu gihe cy'ibyishimo bye bikomeye umuntu agira, hanyuma agahita hiyongeraho noneho n'andi marangamutima y'ibyishimo byo gusezeranya murumuna wa nyakwigendera, noneho ukamusezeranya ku wari ugiye n'ubundi gushaka uwo nguwo nyakwigendera. Byose bikaba mu kanya nk'ako guhumbya. Ni ikintu gikomeye cyane, byari bigoye kubyakira. Impamvu ngo nuko hariho umubabaro ukomeye mu muryango wo gupfusha umukobwa bitunguranye gutyo, kandi hari n'umunezero w'ubukwe nyine bw'undi mukobwa wo mu muryango. Ayo marangamutima rero yombi ntago yari yoroshye kuyakira, ariko kandi byabaye ngombwa ko babikora kuko ari cyo gisubizo cyoroshye kandi cyihuse cyahise kiboneka aho ngaho. Naho musaza wa Surabi witwa Surabi we ngo yavuze ko bikimara kuba bakabona umugeni apfuye bitunguranye, babanje kwiberwa icyo bakora bikabacanga. Aha Surabi yagize ati:
imiryango yombi yahise yicarana, hanyuma umuntu atanga igitekerezo cy'uko mushiki wanjye wundi muto witwa Nisha ariwe bahita bashyingira uwo musore. Imiryango yombi yabiganiriyeho bikomeye, bitwara umwanya atari mutoya, biratinda yewe gusa nyine birangira n'ubundi imiryango yose ibyemeranije ityo. Imihango y'ubukwe rero yarakomeje, umukobwa nawe ahita yitegura nk'uko bisanzwe mu muco wacu, arambara aritegura, baramutegura ababyeyi. Hanyuma rero Nisha asezerana n'uwo musore wari kuba muramuwe. Nta kundi twari kubigenza, nicyo gisubizo twari tubonye nk'umuryango, kandi n'umusore nawe ntacyo cyamubangamiyeho kuko n'ubundi yari yakunze umuryango, nubwo nyine yari yakunze uwo mukuru wa nyakwigendera. Yahise atwara murumuna wa nyakwigendera. Muri iyi nkuru rero ntabwo bagize bagaragaza uko uyu mukobwa Nisha murumuna wa nyakwigendera yaba yarakiriye kurongorwa n'uwagombaga kurongora mukuru we, ariko bivuga ko nanone nawe yakoze iki gikorwa mu rwego rwo guhoza no kwifatanya n'uyu musore wari umaze kugwirwa n'ibyago bikomeye kandi bitunguranye. Ikindi kandi byanahojeje amarira umuryango wabo wose ndetse n'imiryango yose muri rusange, bituma nyine ibyari ubukwe byari bihindutse ikiriyo n'ubundi bigomeza kuba ubukwe. Kugeza ubu ntibiratangazwa niba uyu nyakwigendera yaba yaramaze gushyingurwa, ariko ikizwi nuko iyi miryango yombi nyuma yo gushyingira Nisha mu cyimbo cya Surabi bahise nyine bajya mu kiriyo cyo kumwunamira, nk'uko inkuru yo kuri karingatv.com bitangaza. Iyi nkuru ikaba yarasohotse ku itariki ya 28 Gicurasi y'umwaka wa 2021, bivuga yuko ibingibi byari bimaze iminsi ibiri bibaye, ni ukuvuga ko byabaye ku itariki ya 26 Gicurasi uyu mwaka. Reka tubabwire yuko mushobora gukanda subscribe ku batarabikora, ndetse mukanakanda like, mugakora share, mugasangiza abandi ubutumwa, iyi nkuru nabo bakiyumvira ibiba byarabaye bitandukanye. Hanyuma rero mukanandika na commentaire, mukatubwira uko mwakiriye iyi nkuru, uko muyumvise. Iri ni isanganya nyine. Ese ibingibi muyifata nk'iki? Ni indwara isanzwe gutyo nk'uko bavuze ko ari umutima yararwaye, cyangwa haba hari ibindi? Hari abizera ko ari amarozi cyangwa se ari ibindi bintu bidasanzwe by'imyuka mibi. Mwebwe mubibona mute? Hanyuma rero ntabwo twayifuriza guha n'iyi sanganya. Abakora ibirori mujye mubikora rwose bigende neza, ntihagire ikirogo yakibonekamo, cyane cyane mwebwe mudukurikira kuri IBENDERA TV. Ntibyoroshye rero. Nitwa Mpore Bukene Well, yari IBENDERA TV. Ndabashimiye, mugira amahoro y'Imana.